Some People It's Afri Media 2020. Uyu munsi twagiye gusura umuhanzi. Ni umuhanzi uzwi afite indirimbo nziza mu mukurikirane murebe ibikorwa bye. Ni umuhanzi ntago azwi cyane ariko ni umuhanzi ufite impano. Umuhanzi twashatse turavuga ati Jizo, uno munsi tugomba kumugeraho tukavugana nawe. Okay. Abakomeje gukurikira Afri Media twaje gusura wa muhanzi twari twababwiye. Reka tangira bibwira hano turi kumwe nacyo. What's up, bro? Yeah. Ikiri Mr. Jizo, musaza mu gakino. Ikituranga mu gakizi. Kuki wansize ari wowe nakundagaye. Kuki wambabaje ari wowe nashakagaye. Karuka, bambuka, dore urakumbuwe. Yo, what's up, okay, Mr. Jizo? Yeah. Nese Jizo ni muntu ki mu buzima busanzwe nyine? Yeah, Jizo ni umusaza ukunda muzika. Ndetse ko muri ino minsi mu kibuga ntabwo bimeze neza. Ntabwo byari bimeze neza ariko ubu bigiye kugenda neza. Ese Jizo watangiye kujya mu muziki ryari? Utangira kuvuga ati ngiye muri studio, ngiye gutangira decoding, nkora amashusho, watangiye ryari? Okay. Umuziki nawukunze kera, kera cyane. Ariko na 2012 nabaye inshuti zanjye z'abajama nyine zikunda umuziki nyine zinabiwubyina zinabyina dansi byose. Nagenda nshaka kubijyamo 2013 igwamo ngenda mbyinjiramo mbikunda. 2014 ndandika, 2015 mbanisha mu studio. Ubwo 2013 nibwo watangiye kuvuga ati Jizo ndi umuhanzi ufite impano. Nubwo wenda ntarajya muri studio ariko mfite impano. Nibwo wamenye ko ufite impano. Ese umuryango wawe iki niba bo ku ruhande bamenye ko Jizo agiye mu buhanzi wenda ba? Kubera ko ababyeyi baba bazi ko wenda abana tuzaba abaganga, tuzatwara indege. Ese babyakiriye gute ko ugiye kuvamo umusore ukaba umuhanzi? Okay. Nabanje kwiganiriza Petit Frere ndamwadore, ndabona birangiye ngiye mu muziki. Kuko nakuze nyina football, ndabaga football ndayiretse. Football ndayiretse mbona ndya agatebe cyane muri kiho, reka mbivemo nigire mu muziki. Arambwira ati biganirize mere, kuko mere akijijwe rero. Ngomba kujya kumubwira ngo ngiye mu ndirimbo z'isi z'iki gihe. Eba, ni ibintu bigoye atari gospel. Akamanda nikoze studio n'abandi bajama dukora indirimbo yamaze FPR. Umukecuru ayibonye nzanye n'agafaranga arishima. Jizo umaze gusohora indirimbo ya FPR, mama we arabyumvishe ko usohora indirimbo irimo ubutumwa bwiza arabyakiriye. Nyuma yaho ukurikijeho za kuki wansize, ukurikijeho n'izindi zitari zirimo ubwo butumwa bwiza. Ese wabaye nk'umunyamadini, nk'umuntu wumvaga ari imico mibi, wamwijeje gute, umwumvisha gute ko ibyo byabintu nabyo birimo ubutumwa bwiza, nta kibazo kibi, atari uko ugiye mu burara, ahubwo ari ibintu bisanzwe? Okay. Mary turi inshuti, icyo ni cyo cya mbere cy'umwana n'umubyeyi, turakundana, turumvikana. Yumvishe ya FPR yumvirimo ubutumwa bwiza, itanze umusaruro arabibona, abona biranshimishije kandi burya umwana yishimye n'umubyeyi aba yishimye. Okay, aho ngaho rero nyuma nasohoye izindi, arambaza ikibazo ati se ko izi ngizi zo nta kibi kirimo, sizubura zirimo ubutumwa bwiza, zifasha benshi, zikora benshi ku mitima, ntabwo nzakubera imfura mbi, nzajya nkora ibintu bifite gahunda. Jizo watubwiye ko watangiye kwiyumvamo impano 2013, ujya studio bwa mbere 2015, umaze gukora indirimbo zingahe nyine uri kodinga, zimaze kugira amashusho ni zingahe? Tubwire abadukurikiye nyine umaze kugira indirimbo zingahe? Okay. 2015 yarangiye mfite indirimbo ebyiri zifite zose, iya mbere twayikoreye amashusho, iya kabiri nayo yanjye nyine ku giti cyanjye, nayo nyikorera video. Nakoherereza abantu bagatangira kumbwira ati ni neza, nanjye nkagira imbaraga,
bijena cumi la gatanda tibuiemo da parica cuvera cuiga bijena cumi la care nu gemanzo indi vita cimanzize micurari corabuma genunus da perita anstone tuisira hanze bamparitse nyuma yaho mbona indi korabu bita umunyenga ayo turayikubita tuyishyira hanze abantu batangira kwishima amashusho nkakubita njya studio nkora n'izindi ziracyaza ubu zigiye kuza nyinshi Jizo watubwiye ko watangiye kuyumvamo Imana 2013 ujya studio bwa mbere 2015 umaze gukora indirimbo zingahe nyine urikodinga izimaze kugira amashusho n'izingahe tubwira abadukurikiye nyine umaze kugira indirimbo zingahe ok 2015 yarangiye mfite indirimbo ebyiri zifite zose iya mbere twayikoreye amashusho iya kabiri nayo yanjye nyine ku giti cyanjye nayo nyikorera video nakoherereza abantu bagatangira kumbwira ati ni neza nanjye nkagira imbaraga 2016 biguyemo ndaparika kubera kwiga 2017 mansohoye indi bita kimuransize nikorari korabumaranye n'umusaperi bita Anstone tuyishyira hanze bamparitse nyuma yaho mbona indi korabu bita umunyenga ayo turayikubita tuyishyira hanze abantu batangira kwishima amashusho nkakubita njya studio nkora n'izindi ziracyaza ubu zigiye kuza nyinshi watubwiye ko nyine mama wawe ari umuntu wo mu idini cyane ari umuntu nyine kumubwira ko nyine indirimbo z'isi bigoye kuzijyamo ese bwa mbere yumvise ko uririmbya FPR avuga ati ni byiza mwana wagiye gukomereza muri uwo murongo yumva bwa mbere usohoye indirimbo y'isi ukavuga ngo kuki watsize ukavuga n'izindi zitari iz'Imana cyangwa izo muri uwo murongo yahise abyakira gute muri ako kanya yarambwiye ati ko numva hari abantu bajya mu muziki bakajya mu biyobyabwenge aba ntabwo waba ugiye kujya mu nzira mbi wari ukijije ndamubwira oya ntabwo byabaho njyewe umuziki ndawukunda kandi nzajya mukora mbe n'akazi kanjye nsanzwe nkora nta kibazo ntabwo nzabanga watubwiye ko nyine mama wawe ari umuntu wo mu idini cyane ari umuntu nyine kumubwira ko nyine indirimbo z'isi bigoye kuzijyamo ese bwa mbere yumvise ko uririmbya FPR avuga ati ni byiza mwana wagiye gukomereza muri uwo murongo yumva bwa mbere usohoye indirimbo y'isi ukavuga ngo kuki watsize ukavuga n'izindi zitari iz'Imana cyangwa izo muri uwo murongo yahise abyakira gute muri ako kanya yarambwiye ati ko numva hari abantu bajya mu muziki bakajya mu biyobyabwenge aba ntabwo waba ugiye kujya mu nzira mbi wari ukijije ndamubwira oya ntabwo byabaho njyewe umuziki ndawukunda kandi nzajya mukora mbe n'akazi kanjye nsanzwe nkora nta kibazo ntabwo nzabanga none mama wawe umwemeza bwa mbere ko ibyo bintu wenda ari ukuvuga ngo ikintu uragikunze ikintu wenda ni ikintu ushaka ariko umwemeza ko kizavamo amafaranga kigutunge ukora umuryango nk'uko nawe yakoze uwe nyine wamukomvinse ute kugira ngo abihite ok naramubwiye ati ahubwo wowe nsengera ubisabire ibyo njya nkora abantu abanyarwanda bajye babikunda ibihangano byanjye umfashe unere kuraje n'inkunga nabo ba manager ku buryo amboneye management wanuma mu bantu muhura nabo bakabasha kwishimira ibihangano by'umuhungu wawe numva atangiye kugenda byumva gake gake kugeza ubu ngubu ku buryo nshobora no kumubwira ati nagiye studio ntibimubangamire amagambo mabi nawe ndamwumvisha arambwira ati komereza umuhungu wawe 2013 wamenye ko ufite impano 2015 urakora 2017 usoramo umunyenga uzenguruka igihugu abantu baragukunda cyane ugeraho ufata pose usa nk'ubusubira inyuma mu muziki ese
byagenze ute sobanura abakurikiye Afrimedia TV usobanura abanyarwanda bose ese niki cyatumye ufata pause mu muziki wawe yeah okay impamvu aho ngaho mbajije ikibazo cyiza pe mu rubuga rw'umuziki ntabwo navuga muri Afrika gusa ni hose ku isi hose narakoze umuziki ndakora akiyo ukoze bakaba hari abantu babona utangiye gutera imbere ntabwo baburamo bakurwanya promoters kugikora ikintu kikamenyekana ntukibike mu rugo ngo ukiyumvire nibyo mbaje ikibazo mu rwo gusubiza abadukurikiye bakurikiye urubuga bakurikiye Afrimedia TV okay nakoze indirimbo 2015 urumva nari inkozi ya mbere umwaka ushira nsohoye ya kabiri 2016 nsohora indi na karindwi nsohora indi 2018 nkora korabo ngeze aho ngaho mo hagati mu kwa gatandatu reka mbe mparitse nitegereza urubuga ndebe ukuntu rumeze rw'umuziki hano hanze ariko ubu ngubu ebana turi 2020 nta kibazo ibintu byarakusohotse mfite proje nyinshi cyane ngiye gusohora nakize kabisa oya ikibuga narakize ubu jizo mu mwitege proje ni nyinshi cyane narakize ikibuga kiba hano hanze mu muziki ebana ngiye gukora abantu bose mbereka badashoboye sibyo bano ntabwo bashoboye bari gupacapacana ngiye gukora imizigo yatanje usumbwira ibyo gupacapacana nibuka bimwe byo kuvuga ngo za mapu abaraperi badakuvuga ngo mapu ngo sinziga igeze kwa Bukadafu ndigeze kwa Jay Polly ese mwe muri R&B mapu iri kwa mapu si ntabwo ndi muri R&B umunsi ubu ngubu ngiye gukora Afrobeat yuma Afrobeat yuma ari bimwe ngo Mico the best ngakora Afrobeat ngo wapi jizo mu mwitege Afromedia TV jizo mu mwitege ewa ku isi hose Mr. Jizo mu mwitege ngabwira nk'ikintu Mico the best umubwira ati nge ndaje oya Mico the best n'abatushe ubu ngubu bagiye gukurikirana Mr. Jizo bagiye kuba abafana muri make nawe ahubwo nawe mwese twebwe turi abafana ariko hari abo muhanganye abo muri gukora umuziki abo ni abantu kuri Mr. J none se umaze kureba ikibuga uri kubona umuziki nyarwanda uri kuvaye uri kubona uri kujyaye ko hari amakuru menshi ari kuvugwa the men iki ba boss ba the men ba boss ba kickers ngo baza mu muziki batazi ikibazanye batazi ngo umusani yitwa abagomba kumera gute ese ibyo ntabwo biri gusubiza umuziki inyuma cyangwa ntabwo biri gutuma utera inyuma akora ngo tugeze ku rundi rwego okay aho ngaho rero nabusubiza bariya baza mu muziki batazi umuziki bimeze gutya na gutya sibyo umuziki ni gakondo yacu sibyo kandi umuziki ni ibintu umuntu akora kugira ngo abantu bishime nawe yishime n'abazakomoka kuri twe bishime bose okay abo rero ngo ba the men ngo bakina music ako reka tubyihorere ibyo twe kubivugaho ni ibyabo kuko igihe kizagera bamenye agaciro kabo gusa umuziki twe turawukunda mpamvu bavuga ngo rasta ni ku mutima uburyo umuziki nawo ni ku mutima kuvuga ngo ushoye ngo ngamafaranga ngo ibiki ngaba naba oya twe dukunda umuziki kandi njye mbona umuziki ufite uri gutera imbere mu Rwanda cyane uri gutera imbere niba umuhanzi abasha gukora indirimbo ye ikabasha kumenyekana na Mr. Jizo Afrimedia TV ikanyumva ikavuga ati Jizo reka tujye tumukinira indirimbo tumwereka abantu bose si yose mumenye umuziki uri gutera imbere cyane ahubwo gusa kugira ngo mwebwe mubone ko umuziki uri gutera imbere eva uyu mwaka reka murebe ibikorwa kuko ntabwo ari njye uri gukora njyenyine hari n'abandi benshi nk'abo ba Eric abasari bari kuzamuka n'abandi bose ariko nyine umuziki we mu Rwanda uri gutera imbere cyane uri kujya ku yindi ntera okay
Mr. Jizo rero numwiteke wavuze nk'ibintu ngo bya ba patrama bajya mu muziki batabizi ba ariko si twibagije ko umuntu afata amafaranga ye akashinga label agashyira studio ariya adakunda umuziki ahubwo ni iki wamubwira kivuga ati okay nibyo ukunda umuziki ariko nanone kanga umuziki utere imbere ugomba gukora ibingire ya aho ngari kagusubiza uri abadrama ari umuntu uvuga ngo akunda umuziki ntabwo iyo ushaka ukunda umuziki uhera ngo kuba stari bazwi fata umusani wese use wajya gutanga inkuka yera ngo nguyu ngari mu cya mbere nguyu ngo mu cya kabiri mu cya ubahera ubwose uhera ku bo mu cya mbere se niba ushinze nuza ukavuga ngo uzahera kuri ba stari bafite aho bageze kandi nyuma hari Imana Harimana nka ba Mr. Jizo Harimana nk'abandi bastari benshi batazwi abo bose umuziki abo bimo ni ba drama bawujyamo kubera agafaranga kugira ngo babone aho bashyira amafaranga niko na ariko nanone cyangwa yiyongere kuko ntabwo babijyamo nk'e kuzamura umuziki nyarwanda music ni business nawe ikintu gitumye urimo na amafaranga nago ari amafaranga misi amafaranga atarimo wabireka aho ndawukunze ubundi ukora nago ubuse wakora indirimbo mugavuga ngo misembo na gafaranga ukora umuziki wo hari urwego ugera mu rukaza ka gafaranga sibyo umuziki uramutse ukoze gakora indirimbo eshanu nta amafaranga araza wacika intege ukabireka umuziki na amafaranga okay ndagusubiza abantu gucika intege nanjye nibyo byari byarambayeho ubanze niga ikibuga musa ariko ntabwo ariko bimeze nasanze ibintu byo kuvuga ngo gucika intege njye nzi abastari gutya b'abadada babiri bafite gurupe ikomeye hano mu Rwanda muri Afurika hose no hanze bazwi kandi biwacu bagiye bakora ariko ku ndirimbo ya munani nayo ariko rabu baba baramenyekanye tumenye izina ryabo Okay, ibikorwa byawe birakomeje, urakomeje urakora ese urasora indi ndirimbo ryari twitege ko Jizo ari butangire kongera kugaragara gute ese indirimbo zawe twazikura twazisanga he? Okay, ibikorwa byanjye, ibihangano byanjye nka Mr. Jizo byose biriho ubu n'ibigiye gusohoka n'izindi projet wasanga kuri Afrimedia TV, kuri social media, ku Instagram Mr. Jizo, yeah. Okay, dusezera Mr. Jizo gira ubutumwa wagenera abakurikira Free Media TV, abakurikira abanyarwanda muri rusange, abafana b'umuziki bari barakubuze gira icyo babwira. Okay, ikintu nababwira barambuze byo abavuga ngo Mr. Jizo yarazimye, abahanzi baza biruka bagahita bazima ntabwo ariko bimeze nagarutse. Nagarutse abifuza ibihangano byanjye barazisanga kuri social media hose kuri Free Media TV. Kuri Instagram ya Mr. Jizo hose uko ikintu nababwira ibikorwa bigiye gusohoka proje ni nyinshi cyane guhera mu kwa gatanu nta kibazo gihari bro wakoze kuduha karibu mu rugo iwawe n'ubutanizere ko nitugukenera tuzakubona komeza ukore ushyiremo imbaraga ikibugano warakize neza turizera ko ibintu bizagenda neza kabisa Free Media TV ndabakunda umuhanzi Jizo Mr. Jizo twari twasuye mwamwumvishije yababwiye ingamba afite mwumvishe kuri Mico The Best mwumvishe kuri The Main mwumvishe ibitandukanye nawe afite ingamba mukomeze mukurikirane na Free Media TV mukora subscribe mukora share mukomentinga ku mavideo tuba twashyizeho mutanga like byose uyu ni 2020 dufite akazi gakomeye kenshi cyane mukomeze mudukurikire ibyiza biri imbere